misayo Sanza misayo nigera kuramo Anuru mutwaro wakumemiri Sanza misayo nigera kuramo Anuru mutwaro wakumemiri Nukwa rambira di Nukwa na wakujiri mahasi Nino uruhure Ulitajiru umaro niho ya nsanze Nukwa rambira di Nukwa na wakujiri mahasi Nuko na wakujirimba wazi Mwindo kwa yesa na kukeneye Heyo ngao ni mureke mbabaze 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 Yese nine watantu mutunzi bwe waronga gakiza Nawe Awaru kukomera kwa wese patu nge we mirwa Yesu wabikozi jojo subona Babaze Ese ninde watanzu butunzi bwe waronga gakiza Nawe Ese nubu komera kwawe watumye wemerwa Oya Yesu wabikoze ni Yesu Yego Ni Yesu wakubatuye ibyo byaha byari bikubase Dore yesa gutege amaboko Reka kwihagarara ngo uve yuko kubabarirwa bidashoboka Nubwo nawe kugira imbabazi Ngwino yesa akuruhure